Munyana yakomeje kutuganirira nubwo ikiniga n'agahinda byari byinshi mu maso y'abaraho. Njyewe Ruzirampuhwe nari nifitiye amatsiko yo kumenya ukuntu wari impumyi yaje kureba bitewe n'urukundo yakundanaga n'umusore ufite ubumuga bwo kutavuga. Munyana nawe ntiyantindeye yakomeje inkuru ye ari nako amara amatsiko. Munyana yakomeje mu gahinda kenshi agira ati: kuko nari ikivume sinari kwegera ku musozi w'ibitangaza, kuko ibisekuru byacu byari kurakara ntibikore icyo twaje gusaba, banzirikiye ku giti baramboha neza, ibikomere byari ku mubiri wose ntibyari byorohewe n'imigozi banziritse, gusa uko uburibwe bwanjye bwari kuba bungana kose sinari mbwitayeho, ahubwo nari mfatanije nabo kwinginga no gusaba dukomeje ngo inzuzi zitwerere n'Imana yumve ibisekuru byacu biri gutakamba bucura ave mu nzira zigana mu bazimu aze mu bazimu. Nubwo yaragiye kuzabaho ubuzima bwe bwose afite ikiganza kimwe, ariko burya impyisi yaravuze ngo haguma umuzima naho umurizo wuramera. Nateze amatwi numva amajwi aturuka ku musozi, buri ndirimbo bateraga nanjye nafatanyaga nabo, buri gutakamba bakoze nanjye naragukoze. Umutima wari umwe mu baryama bose, kuko gupfusha umukobwa nk'uwo ukiri muto bitari kuba byiza. Nyuma y'amasengesho menshi no gutakamba bitagira uko bingana, umwanya wo gutegereza warageze, nuko bafata bucura bamwegeza ku gicaniro. Ubundi umusaza bajya imbere arapfukama, n'abaryama basigaye bose nabo barapfukama. Ubundi amatwi tuyatega ibisekuru, nuko bafunga amaso. Mu gihe bari mu mwanya wo gutegereza, namenye yuko guhuma nabyo bigira umumaro. Igihe tugiye kwegerana na roho z'abacu, impamba yo kubasaba guhuma irangiye. Nese nibaze niba nabo bari kubona umwijima nanjye njya mbona. Naribwiye nti byibura nubwo banseka cyangwa bakanyanga, hari igihe kigera tukaba bamwe. Icyaro cy'iwacu cyari gituje ku buryo n'inyoni nazo zahagaritse amajwi yazo zifatanya n'abaryama gusabira uwo munyagasani wacu. Mu gihe bose bari bategereje umusaza wari uyoboye imihango, yarahagurukanye umujinya mwinshi arasakuza ati: muri mwe ninde uri kureba? Ninde udashaka ko Imana iza gukiza bucura? Abari aho bose barumirwa, nanjye aho narindi ntangira kwibaza nti ninde koko. Ariko nta gushidikanya nikuze niwe wari wanje mu bitekerezo, kuko ari we wenyine nari nzi utakwifuza ko ibyo bintu biba. Kandi inkuru z'imigani y'iwacu zavugaga ko iyo twese tudahuje umutima ibyo dusabira tutabibona mu gihe. Nkiri gutekereza ko ari nikuze, nagiye kumva numva mama aratangiye ati: nimwe mwazanye cya kivume hafi y'aho dusabira ibisekuru, Imana ntabwo yatwumva. Nikuze yongeye mu munyu ati: mama, ibyo uvuga ni ukuri, kuko iwacu iyo ducanye igicaniro cy'ibisekuru by'iwacu, kiriya kivume kiri aho hafi nta nubwo umuriro waka. Ahubwo ndi kwibaza impamvu hano byakunze. Mu gihe nari ndi kumva ayo magambo, umutima watereye mu mpyiko nti: noneho akanjye karashobotse. Umusaza mukuru nta kindi yakoze, yatumye abasore kuntwara kure kure cyane y'aho bari gusengera. Abasore baje biruka basanze uko bampambiriye bigoranye byabatinza, bakoresha amashoka batema igiti nari nzirikiyeho. Uko bakubita gishoka niko nikangaga, nibwira ko kubera umujinya bafite nta kabuza barawuntura bakantema. Ariko nkirema agatima, kuko ntibyari byemewe kwicira umuntu hafi y'uwo musozi w'ibitangaza. Amashoka yararyaye byanyabyo ku muvuduko nk'uw'umurabyo. Igiti bari bakirindimuye, kubw'amahirwe naguye hejuru yacyo nubwo kitabuze kunkomeretsa no kumvuna umugongo. Abasore bateruye igiti bajya kugihirika kure cyane. Umwe muri bati: niyo yapfirayo ntacyabuze ibisekuru byacu kutwumva, kuko ni ikivume. Bahiritse igiti kigenda kikaraga kigeze mu bindi biti gifatwamo, nuko abaryama bakomeza kwinginga ibisekuru. Nanjye aho narindi nkomeza kubafasha nubwo ubuzima bwo bwari buri kuncika, kuko nari nziritse igiti kiri hejuru yanjye. Sinzi ko nari kumara igihe kirekire ntegereje, ariko sinari niyitayeho, nafatanije nabo gusabira bucura.
umwanya wo gutegereza warageze, nuko turongera turategereza, nuko amaso yabo arongera ahura n'umwijima, amaso yanjye ahorana nawe. Twategereje igihe kinini gusa nk'uko imigani y'iwacu yatwigishaga, nuko ibikomeye bisaba kubyihanganira. Twari turi gusaba kugarura ubugingo mu muntu, byari bigoye ariko kwihangana ni icyita rusange nk'abaryama duhuriraho. Twarihanganye duhuza umutima, nanikuze nawe yabigenje nk'abandi, kuko iyo atabikora umusaza yari kongera kumuvumbura. Kandi umusaza mukuru yari yavuze ko turataruhuka uwo musozi tudasubijwe. Kwizera n'urukundo byombi ni impanga kuko birasaza, ariko n'ubundi hari igihe nta yandi mahitamo bahari uretse guhitamo. Ijoro ryari ritangiye kuza inyoni zituje, zanze guhinjerera umwanya ngo zitadusakurize. Nuko ibihe byo gutegereza birarangira mu matwi yanjye, hazamukamo indirimbo iririmba n'abaryamiye bashimira ko ibyo basabye byakunze. Ndi kumva iyo ndirimbo namenye ko bucura agarutse ibuntu, ibyishimo byatashye umutima wanjye, nuko mfatanya nabo kuririmba tugira tuti: urakoze Mana, murakoze bisekuru byacu, kuba mwahaye kwizera no guhuza umutima kwacu mukaba mudusubije. Tuzahora tububa, tuzahora tubazirikana uko imyaka izashira, ntituzabibagirwa ibisekuru byacu uko imyaka izashira, ntituzabibagirwa. Ubutaka bwacu neza mutugiriye tuzayibitura dukundana, dutabarana, twirinda icyavumwe ndetse n'ibindi byahungabanya umuryango kuri uyu musozi w'igitangaza. Niho bwacu ubugingo bwacu bushyinguye, niho Imana ituye, niho Imana ituye, niho dusanga Imana ikatuvugisha. Murakoze bisekuru byacu. Amagambo wayumvaga gake mu muryango w'abaryama, ariko yari afite igisobanuro ku buzima bwacu. Yatwibutsaga kubaha abadukuriye, babanjirijwe n'abandi babanje kugira ngo umuryango wacu ubeho. Igihe twabaga turirimbiye indirimbo amarira yabaga nzenga mu maso, kuko Imana yabaga yumvishe gutakamba no kwizera kwacu. Mama ntiyari afite umwanya wo kuririmba kubera ibyishimo. Yari yahobeye bucura, gusa intimba yo kuba bucura yacitse ikiganza ntiyari kumuva mu mutwe. Impanda yo kongera gutuza yaravuze, nuko abaryama barongera baratuza, buri wese ashimira ibisekuru. Ibyo birangiye batamba igitambo. Inyoni zasakuzaga amajwi ya nyuma, nuko injerere zirazakira, menya ko ijoro riguye. Inzara, uburibwe ndetse n'ibikomere nibyo byari biri ku mubiri wanjye, naho ku mutima hari ibyishimo by'uko bucura yongeye kuba muzima. Kanyandeko yatumye abasore kunkuraho narindi, ababwira ko urubanza rwanjye ruri ejo, kuko iryo joro ryagombaga kuba iry'ibyishimo, ngo nta maraso yagombaga kwanduza ubutaka bwacu bw'abaryama. Bankuyeho ku giti banjyana mu buvumo, aho bafungiraga abarwanyi babaga bafashwe mateka mu rugamba rwo kwagura ubutaka bwacu. Bwari ubuvumo buri kunukamo imirambo myinshi, kubera umunuko mwinshi wari uhari. Nasabye Imana ngo iyundeka nkareba ahubwo kanya kamazuru. Byari bidashoboka, ariko usaba ntabura kwasama. Amajwi y'abaryama yazimije amajwi y'injereri. Byari ibyishimo kuri twese uretse kuri Nikuze. Numvaga nshaka kubaza bucuru uko byari bimeze igihe bari bari kumusabira. Numva mfite n'amatsiko yo kumenya imbaraga yakoresheje ngo we bikunde. Numva ntangiye kugira ipfunwe ryo kuba njye byaranze. Umutima umwe utangira kunyemeza ko ndi ikivume koko, undi uti n'ubundi urapfa ejo wikwirushya ngo urushye n'Imana. Numva bavuga ko abantu bagira imitima ibiri, gusa njye nagize n'uwa gatatu waza kumbwira ngo humura, ejo bucura azavuga ukuri kose ntacyo uzaba. Ariko iryo jwi rya gatatu ryavugaga riri hasi nk'aho icyizere cyari ntacyo. Ayo majwi yarwaniye muri njye kugeza ubwo nahuje ingohe z'amaso yanjye,
numva ibyishimo by'abaryama birengera kuri. Agatotsi nako kati reka ngukize uwo muntu uko kaba karanyibye. Bura gusinzira niyo nshuti ya mbere y'umuntu, kuko uko byamera kose ntibura kukuba hafi nubwo byabagahe gato. Ariko uribagirwa ukibagirwa byose bikubabaza yewe n'ibigushimisha, ubundi ukabana n'ibitotsi ibyejo ukazongera kubihangayikira uramutse. Iryo joro nararose ndota inzozi zanteye ubwoba bwinshi cyane, zintera kwiheba umutima wanjye, ariko sinari kuzisubizayo kuko inzozi ziza zishaka ndetse zikarangirira aho zishaka. Inzozi n'agahugu kigenga umuntu adafiteho ububasha na buke. Mu nzozi zanjye nagiye kumva numva umwirongi urimo kuvugira kure cyane. Numvise amajwi y'inyoni nyinshi cyane ashaka kubuza umwirongi kurangurura ngo ntawumva. Ubwo nibwira ko ndi mu ishyamba, nagiye nkurikira iryo jwi ry'umwirongi, ariko ubwo naryegeraga nabwo ryiyongeraga ryakomeje kuvugira ku rugero rumwe. Nasatiriye iryo jwi mfite ibyishimo byinshi ko ngiye guhura na ntwari, umusore wantwaye umutima nkamubara ntacyo mubwiye. Uko nasatiraga uwo mwirongi nari mfite ibyishimo byo kubwira ntwari ko mukunda. Nuko nkiri muri urwo rugendo numva ijwi ry'umusore rimpamagara riti, Munyana, Munyana uragana he? Winsiga ndagushaka. Nahagaze aho mu biti ntega neza amatwi uwo musore aranyegera. Ati suranyibuka. Ngiye gusubiza ngo uri ntwari, ururimi ruragobwa. Nibuka ko ntwari atavuga kandi kumva n'umwirongi uri kwirangira. Nuko ntekereza neza ijwi numva n'icyizere. Ubwo nari ndi kumva ko ari icyizere intoki ze zari zangeze mu maso, ariko nkorakora agira ati, Munyana we, uri mwiza, uri mwiza, uri mwiza ku buryo umutima wanjye udasiba gutera ukumbaza, ndetse amaso yanjye yo atabasha kwihanganira kureba mu gihe atakubona. Naramusubije nti, ndekura kuko ubundi gusanga uwo nkunda sinakubeshya, uwo nkunda arahari. Kizere yanze kundekura arambwira ati, surashaka iki ngo nkiguhe? Ariko ntunsige kandi ngukunda urukundo utazigera ubona ahandi. Numvise ijambo ngo ndashaka iki sinazuyaje. Naramubajije nti, ese ufite ubushobozi bwo kumpa icyo nshaka? Aransubiza ati, yego. Nazamuye ibiganza byanjye nuko mbishyira ku maso yanjye. Ndamubwira nti, mfite umuntu nshaka kubona, ngaho mfasha mbone niyo byaba umwanya muto, ariko mbone uko asa. Kizere yikije imitima atunsabye ibidashoboka. Nuko ndamusubiza nti, niba utampa ibidashoboka reka njye kureba uwabima. Kizere yagize amatsiko menshi arambaza ati, se ni iki kindi kandi kidashoboka? Ndamusubiza nti, ampa ibyishimo. Kizere ndagenda gusa komeza kungendaho. Ibyo nari mubwiye nari mbizi, kuko mu bantu bose batuye isi ntwari niwe wenyine wampaye ibyishimo bidafite ikiguzi. Arangije agenda ntacyo ambwiye, nanjye ntacyo mubwiye. Njye na Kizere twakomeje kugenda muri iryo shyamba, twagira ngo tugeze aho umwirongi uri kuvugira, tukagira ngo niho tukumva urongeye uvugiye kuri. Twabaye muri iryo shyamba nkomeza kuzenguruka aho umwirongi uri, ariko sinahabona. Kizere yari yanze kumva inyuma, nuko maze kuruharambwira ati, nakomeje kugira amatsiko y'uwo muntu guha ibyishimo ariko ntawe mbona, none ko numva umwirongi gusa nyirawo ari. Nabuze icyo musubiza nitsa imitima. Nuko Kizere arakomeza ati, buriya ni kenshi muri ubu buzima twiruka inyuma y'ibyo dushaka kandi biri hafi yacu, tukazabimenya ari uko tunaniwe. Ni njye njyenyine waguha ibyishimo. Yamaze kumbwira ayo magambo numva urusaku rw'abari gukoma amashyi baririmba indirimbo z'ubukwe. Ijwi rya bucura na mama ryari riri muri ayo. Nibaza aho nikuze yagiye biranyobera. Nuko numva Kizere aravuze ati, uyu niwe mugore wanjye, nzamurinda ibishoboka byose, ariko cyane cyane nzamubera amaso mwereke inzira igana ku byishimo by'ubuzima. Ayo magambo yarandyoheye numva ni meza.
abaryama baraho bakoma amashyi, nuko barongera bararirimba. Mu gihe cyo kuririmba numvise umwambi unyura ku matwi yanjye, uhamya mu gituza cya cyizere. Abakebutse bose basakurije rimwe bagira bati, nikuze yisha umugabo wa Munyana kubera gufuha kwe, mumufate nuko mumwice. Nanjye nari ndi kunama ndi gukabakaba nshakisha aho cyizere aryamye. Nuko mugeraho numva umwambi uri mu gituza cye, nawe amfata mu maso arambwira ati, wari mwiza cyane ariko mu kanzu nk'iyi y'ubukwe isa umutuku, wari waberewe waberewe cyane, nta mugeni n'umwe ukuruta muri iyi si. Nubwo ntabaye amaso yawe muri ubu buzima, nzakubera amaso yawe iteka. Urabeho Munyana nakundaga. Agahinda kari kenshi ku mutima wanjye, amarira y'abaryamana yari menshi kubwo kubura umutwe umwe muri twe. Nanjye ndi kwibaza uburyo ikanzu y'umutuku ibisa n'ukuntu nanjye ndi mwiza kurusha abandi bageni bose bo mu isi bikanyobera. Nkiri muri iyo intimba iri gushengura umutima wanjye, inshuti y'akadasohoka yanjye ari y'ibitotsi yarashize, nayo iragenda. Nuko amajwi y'utunyoni arankangura. Nari nzi ko ntasinziriye ibyari biri kuba ari ibyanyabyo. Nabibwiwe n'umunuko wo muri ubwo buvumo bari bandajemo, kuko urumuri rwo rwari ntarwo. Bwari ubuvumo bubi cyane ku buryo iwacu babucagaho umugani bagira bati, umwana w'Imana kiboga yabugiyemo aratakara. Nuko Imana iva mu buturo bwayo ije kumureba, abantu bayirangira ko umwana wayo kiboga yaburiye muri ubwo buvumo. Nuko Imana yinjira muri ubwo buvumo imaremo iminsi 40 n'amajoro 40 ikiri gushakisha umwana wayo, ariko kuko ari Imana irangije iramubona isohoka muri ubwo buvumo, isanga abantu bayitegereje. Bari bazi ko yapfuye, nuko abantu bayisaba ko yababwira inzira izagituma bamenya iby'ubwo buvumo. Nuko Imana irabibakorera yereka umwami w'abaryama inzira zose z'ubwo buvumo. Nuko kuva ubwo buvumo buhinduka aho abaryama bashyiraga ibintu byabo by'ibanga, ntibibonwe n'umuntu uwo ari we wese. Gusa intambara zabayeho ku butaka bwacu bwatumye ubwo buvumo buhinduka aho bajugunyaga abanzi b'abaryama ngo batazongera guhura n'abuzukuru babo ukundi. Ubwo nibwo buvumo nari ndimo nuzuye kwiheba, mfite amatsiko y'iki uwo munsi hambikiye. Nkiri kwibaza byinshi ku mirambo iri aho ngaho, numvise abasore baza begera ubwo buvumo ari nako baganira. Umusore umwe ati, se waretse tukamwica ko n'ubundi bagiye kumukatira urwo gupfa kubera guca akaboko ka murumuna we? Undi musore ati, nuko tukabwira ngo icyo umutware ko kanyandekwe tutamukira iramutse abimenye. Mugenzi we yaramusubije ati, se n'ubundi ko ari uwo gupfa urumva ari nde wabyitaho? Reka twice iki kivume ibisekuru biduha imigisha, ubutaka bwacu ntibuzongere kuvumwa ngo imvura icike ntizabure. Mugenzi we yaramusetsa kubita gatwenge, aramubwira ati, ahubwo aho kumwica reka twifatire ku rwuya tubone kumutwara. Numvise umutima undiye nibaza uko ndabigenza. Niyo nari gutabaza ko mfashwe ku ngufu, nta muntu wari bunyumve kuko ubwo buvumo bwabaga kure cyane y'abantu. Mugenzi we yarabihakanye arakaye cyane ati, ibyo ntabwo twabikora kuko urabizi neza ko ari ikizira. Ibisekuru byacu byatuvuma ndetse n'ibihano by'Imana ntabwo twabikira. Mu byo twatojwe ibyo ntabwo birimo, tugomba kubaha abagore kuko nibo batubyara. Bateranye amagambo ndi kumva umutima wanjye ujya mu kera gati, ndibaza nti, umwe arashaka kunyica ariko ntashaka urwuya, undi arashaka urwuya ariko ntashaka kunyica, muri abo bose ninde unkunda? Ariko uko mu baryama batureraga nuko ubwambura ari ikintu cyubashywe, habe ku muhungu cyangwa ku mukobwa, cyari ikizira guhatiriza imihango nk'iyo. Abasore bateranye amagambo rubura gica, babuze icyo bimvikana, bararwana ngo unesha undi aba ari ufata umwanzuro. Uko barwanaga umutima wanjye wari uri gusabira uwushaka kunyica ngo atsinde, kuko n'ubundi icyizere cy'ubuzima ntacyo nari mfite.
naho nari kurokora urubanza rw'ejo sinari kurokoka intambara z'iwacu mu rugo. Mama ntiyari gufata uruhande rwanjye uko byari komera kose. Ibisekuru byarantengushye ntibyumva gusenga kwanjye. Imirwano yabirangira ushaka kunyica atsinzwe. Nagize ubwoba buruta ubwo kumva ko ndi bupfe. Nashakashatse aho kwihisha muri ubwo buvumo nibwira nti wenda aho gutanga urwuya ku ngufu nabura nkazapfira muri ubu buvumo. Umusore wari watsinze yinjiye ubuvumo avugiriza cyane n'ibyishimo byinshi mu mutima asakuza ati Munyana mukobwa wavunwe n'Imana n'ibisekuru bikagutanga uri hehe uri hehe. Nari nafunze umwuka nziko nihisha burya kubera kutabona sinari nihishe kure ahubwo nari nijyanye aho bambona ku buryo bworoshye. Umuhungu ntibyamugoye yanyegere yari kwisekera ambwira ati burya ko kuri impumyi ese kwihisha ukihisha mu muryango. Nagize agahinda kenshi ndifuza nti ese ya maso areba gusa aho kwihisha namara kwihisha nkongera nkaba impumyi. Umusore yarampugurukije nari mpambiriye ntashobora kwirwanaho. Inzara n'inyota byari byose mu gifu cyanjye. Akabaraga nako kwigenza kari ntako nari ndi kumva ndi gusatira urupfu. Mu ijwi risohoka riri kurenga naramubwiye nti ndakwinginze nyica ariko ntumbumbura amaguru ndagusabye. Umusore yarasetse cyane ati niyo ntakwica n'abandi barakwica. Uyu munsi wo ntiwawurenga iri niryo zuba rya nyuma wumvisheho wampumyiwe. Ariko sinakwemera kujyana ubwo bwiza bwawe. Ntumvishe uko bimeze kuko twaba duhombye nk'abasore bose bo mu baryama. Imana ntiyazigera itubabarira pe. Nakomeje kumwinginga ariko bibi by'ubusa. Mugenzi watugenda inyuma adashaka kutuva iruhande. Nubwo yari yatsinzwe ariko ntiyari abishyigikiye. Yakomeje kugenda mwibutsa ko agiye gukora amahano azamuviramo guhumana kuko ibihano by'ibisekuru byacu atazabikira. Uwo musore yavuniye ibiti mu matwi. Ubugabo bwe bwari bushonje urwuya kurusha uko igifu cyanjye gishonje ibiryo n'amazi. Mugenzi we yakomeje kumwibutsa ko icyaha agiye gukora ari cyo kumucisha umutwe n'ibiramuka bimenyekanye. Umusore yaramubwiye ati twateze gutsinda rero reka ibyo natsindiye mbikoresha uko mbishaka. Ubuzima bwanjye buri wese yabukiniragaho urusimbi bwari bumeze nk'ubuzima butagira nyirabwo ariyo mpamvu kububura ntacyo byari bintwaye aho guhatirizwa kubumbura amaguru ntabishaka. Mugenzi we yaremeye ati nta kundi ukora icyo ushaka kuko mu baryama iyo watsindwaga intego nta kundi wategaga agahanga bakagenza uko bashaka bubaha isezerano ndetse n'intego cyane babyubahaga kuruta uko bubaha abantu. Uwo musore yamanitse amaboko ubwo numva mbaye igitambo nubwo nta gatege nari mfite. Natangiye kwiyakira kuko amahitamo yari ntayo nuko amarira atangira gushoka ku matama yanjye. Uwo musore yabonye aramwenyura cyane ati humura wirira ntabwo nkubabaza kandi urabizi uretse kwijijisha. Nta mugabo wazabona wo kubigukorera ngiye kuguha ubufasha bwo kuguha ibyishimo utari kuzigera ubona ubuzima bwawe bwose rero wirira ahubwo shimira. Yari ari gushinyagura ni gute yari kumpa ibyishimo by'agahato. Twakomeje urugendo aho kujyana aho urubanza ruri buberebo. Banyerekeje mu ishyamba kugira ngo uwo musore akore ibyo yari agambiriye. Tugeze mu ishyamba umusore wari ushaka kunyica yagize agahinda ahita avuga ati nubwo atabona ariko aravuga kandi tugomba kumutwara ari muzima. Mugenzi we wari umaze kungeza hasi yamaze kunzirikura imigozi yari nziritse amaguru agumisha imigozi yari nziritse igihimba cyanjye. Nuko abwira mugenzi we ati niba bisaba kumufunga umunwa nabyo turongera tubitegere ariko muri aka kanya reka mbanze nkora icyo nagutsindiye.
naraho ndutwa n'itongo ryageze kumubaze. Nari meze nk'ubuzima butagifite ubugingo, ntacyo nari nifashije uretse kurira gusa. Nta kundi mugenzi we yagize ati, reka twongere duhangane n'utsinda, urakora ibyo ushaka, nurangiza umwice njye ningutsinda ndamwica. Umusore yararakaye ati, ubundi se uri kurengera uyu mukobwa? Ni mushiki wawe, ni nanga sura akora iki? Umusore yamusubije amubwira ati, urakora ibyo ukora tumutwara ari muzima, mbere yuko bamwica arakurega nawe bakwica. Bateranye amagambo bemeranya kongera guhangana byibura aho gufatwa ku ngufu. Nasengeye gupfa indishuro, ihangana ryabo riratangira nanjye ndasenga ngo byibura iyi nshuro urupfu runyemere.